Naho makuru y'imikino mu Rwanda hasojwe amarushanwa y'abakiri bato mu mukino wa tennis aya marushanwa akaba ari nayo agiye kwifashishwa mu gutoranya abakinnyi bazahagararira u Rwanda mu marushanwa mpuzamahanga mu mukino wa tennis azaba mu mwaka utaha kayita nkore dudone mu nkuru irambuye Mu mpera z'icyumweru gishize hasojwe amarushanwa ahuza abakinnyi bakiri bato mu Rwanda mu mukino wa tennis Imikino ya nyuma yabereye kuri Cercle Sportif y'i Kigali mu Rugunga mu karere ka Nyarugenge. Aya marushanwa yitabiriwe n'abakinnyi 43 muri rusange. Yaragamije kuvumbura zimwe mu mpano ziri mu Rwanda mu mukino wa tennis. Bagamije no gutoranya abakinnyi bazitabira amarushanwa mpuzamahanga u Rwanda rugomba kwitabira mu mwaka utaha. Abitabiriye amarushanwa bakinye mu byiciro bitatu mu bahungu no mu bakobwa. Harimo icyiciro cy'abatarengeje imyaka 12, abatarengeje imyaka 14 n'abatarengeje imyaka 16. Ababaye abambere bakazishyurwa amafaranga y'ishuri n'ibizakenerwa byose mu gihe cy'umwaka. Mu batarengeje imyaka 12 uwitwa Esther niwe wegukanye umwanya wa mbere muri aya marushanwa mu gihe mu batarengeje imyaka 16 hakiza umwami junior ari we wegukanye umwanya wa mbere uyu akaba agomba kwerekeza mu gihugu cya Maroc mu ntangiriro z'umwaka utaha ndishimye ni byiza byaje binejeje irushanwa ryari ryiza ndabyishimiye kuba wa mbere nari ndi muri Kenya byabaye ngombwa ko centre ifungwa so ubu ngubu bamindure kujya muri Maroc ndi kwitegura kugira ngo mu kwa mbere nibiramuka biciyemo nzagende mu gihe u Rwanda rugomba kwitabira amarushanwa mpuzamahanga yo mu mukino wa tennis umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umukino wa tennis mu Rwanda Karenzi Theoneste avuga ko aya marushanwa bafashije byinshi nubwo akiri ibigomba gukorwa kugira ngo bazitabire amarushanwa mpuzamahanga bahagaze neza twe nka federation biduha ishusho y'umukino kumeze wa tennis muri abo bana bato bidufasha nkuko nabibabwiye kureba abafite impano hanyuma kugira ngo tubashoremo ubushobozi dufite abandi dutoremo amakipe azaserukira igihugu umwaka utaha hari kalenda ya ITF igiye gutangira muri uyu mwaka utaha kandi ibi byiciro uko ari bitatu tugomba kuzitabira nk'igihugu ubwo rero urumva akamaro byadufashije kubona muri iturumu icyo tugiye gukora ni iki kugira ngo zashobore kujya muri ayo marushanwa tumeze neza nuko tugiye kwihutisha Dusoreje amakuru twateguriye nshimira mwese mwakomeje kwakurikira mwari kumwe nanjye na Dino Muhoza mukomeze munogerwe na gahunda TV1 yabateguriye